Kuki yishe urukundo idasiga urura. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, ndabashuhuje aho muri hose kandi mbifuriza kugira igitondo cyiza, umunsi mwiza ndetse n'umugoroba mwiza ku bari ku isi hose mu bihe bitandukanye. Iyo bavuze urukundo bakavuga n'urura, ni imyanya y'umubiri yegeranye. Murazi ababyeyi cyane cyane niho bamenyereye urura. Urura ubundi iyo umugore atwite umwana akiri mu nda ye, niho ibitunga umwana uri mu nda binyura muri urwo rura, bikanyura ku nkondo bigatunga umwana. Mbese urura n'urukondo ni imyanya y'umubiri ifatanye, imeze nk'aho umuntu yavuga umugore, umugabo n'abana, umuryango nabo ni ikintu, ni abantu bamwe bafatanye, ku buryo kubatandukanya biba bigoranye, bamwe bashobora kuhangirikira. Kimwe n'uko iyo utandukanyije urura ukarutandukanya n'urukundo, icyo gihe biba bibaye ibindi. Rero mu byabaye mu Rwanda ndetse n'ahandi ku isi, mujya mubona yuko intambara ziba zigashigisha abantu, zigashigisha imiryango. Rero mu Rwanda ho ni umwihariko, kubera yuko abantu bamwe bafata abana, bagafata ababyeyi bakabateranya cyangwa se bakabica, bamwe bagasigara ari imfubyi, abandi bagasigara ari ababyeyi batagira abana. Ibyo rero ni kwa kundi baciye umugani abasokuruza bacu, yuko urwishe urukondo rutareka urura. Byumvikane yuko iyo bishe umubyeyi ntabwo bashobora no gusiga umwana. Niba barakwiciye umubyeyi, kwiciye umubyeyi ntashobora gusiga n'abana, nicyo bishaka kuvuga. Ariko se muri iki gihe niko bimeze mu Rwanda? Ntabwo ariko bimeze, kubera yuko bitangiye kugaragara yuko abantu biciwe ababo, cyane ndavuga aba bahutu, ugasanga barishe umubyeyi we w'umugabo cyangwa w'umugore, cyangwa bakica bakuru be, bashiki be, bari bafashe umuryango, bari bakomeye mu muryango, ntabwo bashobora kugira icyo bamarira abandi basigaye inyuma. Kuko niba bahisemo kwica cyangwa gufunga uwari ushinzwe kurengera umuryango, ntabwo abakomoka kuri uwo muryango nabo bazaba babitayeho. Ariko se muri iki gihe bigenze biri kugenda bite? Bari gufata nk'abana biciwe, cyangwa se ababyeyi babo bafunze, cyangwa abambuwe imitungo yabo, cyangwa se abafite bene wabo bahunze igihugu, noneho bakareba uko babaha uduhendabwenge, udushuka abana cyangwa ibihendabwenge, niko navuga. Abenshi bavuga yuko ari byoza ubwenge, bakavuga tugiye kubafasha kubera yuko muri imfubyi nta muntu ubafasha. Ariko babafasha bagamije nabo kubica, nk'uko
urwishe urukondo rudasiga urura. Bamwe babaha n'amashuri rwose bakavuga ni mujye kwiga, yaba ari hanze cyangwa mu gihugu, ariko atari uko babakunze, ari ukugira ngo babakoreshe amabi, babone ukuntu banabica cyangwa babasiga imyanda, bu nyuma yaho bongere bababeshyere yuko ngo ari bo bagize uruhare mu kwica bene wabo ari mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Ibyo rero mujya mubibona yo ukuntu bafata abo bana biciwe b'imfubyi, noneho bakabohereza hanze ngo bajye guhiga bene wabo basigaye. Ikibabaje rero ni uko muri abo bana bogejwe ubwonkwa bukoyozwa n'umutima, bamwe badashobora kubona yuko ari imitego babateze, badashobora kubona yuko ari kwa kundi bakomeje kwiyica ubwabo, kubera yuko bemera bagakora iyo mirimo mibi y'ubutasi y'intore yo kujya kwicisha bene wabo cyangwa abaturage, abaturanyi, abari abaturanyi babo, abo aho bari hose hanze bakajya kubagambanira. Ibyo byagiye biboneka mu bihugu bitandukanye bya Afurika ndetse no mu bihugu by'i Burayi barahaboneka, aho bafata wari umukozi w'umuntu runaka uba i Burayi muri Amerika cyangwa muri Afurika, bakamuha itiki cyangwa se bakamureba utuntu bamushukashukisha mu gihugu ngo tuguhaye akazi cyangwa se turagufasha kubona inzu ni kukubakira n'ibindi, noneho barangiza bakamuha misiyo ni byo bita ubutumwa, genda ugiye hanze cyangwa ugiye ahantu runaka aho shobuja yarari, aho shobuja ari cyangwa se wari mwene wanyu, noneho ujye kumuharabika. Guharabika no gutesha isura umuntu, no gutesha agaciro umuntu waruzi. Ubwo rero yamara kugera aho bamuhaye ubwo butumwa cyangwa iyo misiyo, agatangira avuga nabi uwari shebuja cyangwa se uwari umuturanyi we cyangwa se wari umuvandimwe we cyangwa se ukomoka mu muryango we, akavuga yuko umuntu amuzi yari umwicanyi ruharwa, yishe abantu, yagize uruhare mu itsembabwoko n'itsembatsemba. Ugasanga rero uwo umwana bakoresheje nawe ubwe ari kwiyanduza kandi bitari ngombwa. Rubyiruko rero aho muri hose, ntimushake kwirukangira ngo babahaye akazi, babahaye amafaranga, babahaye amashuri, ariko bagamije kugira ngo babasige iryo bara, kugira ngo banamwe babice nk'uko bishe ba sokuru, bishe ba so, bishe ba nyoko, bishe ba tante banyu, bishe abavandimwe banyu, bakuru banyu, ba shiki banyu, ndetse n'abaturanyi bari babafitiye akamaro. Ibi rero ni umuco ugomba gucika, kuko abo banzi baba barishe ababyeyi babo cyangwa se abantu bari bakomeye mu miryango, baba bashaka kubica bwa kabiri, aribyo bita kwica urubozo. Bavandimwe aho muri hose, intore aho mwazohereje cyane cyane iz'abahutu, mwitonde mugaruke ku buntu. Nubwo abo bavandimwe banyu, ababyeyi banyu cyangwa abaturanyi banyu mutababona ku bw'umubiri, ariko ku bwa roho aho bari barakomeza kubafasha, barakomeza kubasabira, kuko nk'uko mbere yuko bagenda babafashaga n'ubundi mu buryo bw'umwuka barabafasha. Rero rubyiruko aho muri hose, ntore mutumwa kujya guharabika, kwicisha bene wanyu, abaturage, abaturanyi cyangwa kwicisha abari bashobuja cyangwa abanyokobuja mu gihugu, ibyo byose mwagombye kubihagarika, kuko ni ugukorera Sekibi, ni ugukorera Satani, kandi ejo n'ejo bundi nk'uko yagiye yica ababyeyi banyu, abaturanyi banyu, abantu bakomeye bo mu muryango wanyu, niko namwe aza Sekibi azajya abashyira hasi. Rero icyo naha inama abandi, uzajya ubona umuntu umeze nka gutyo w'umugambanyi w'umwicanyi uje
gutakaza isura y'abandi, mujye mumwegereza inkiko cyangwa inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka by'ibihugu muherereyemo, babone uko babagenza. Kimwe n'uko mushobora kubashyikiriza inzego z'ubucamanza, mukabamenyesha n'abanyarwanda bandi aho baherereye, bagahabwa akato, yaba ari amafaranga bafite, yaba ari ayo mashuri afite, bikabapfana bagasubira kwa Sekibi aho yabatumye, cyangwa se bareba nabi nabo bakasiga ubuzima. Kuko ni ibintu bigaragara yuko iyo umuntu umusanzi we ukamusenyera, ukamwicira, ukamwambura, akaguhunga, akigira ahandi ukahamusanga, iyo nawe akwivunnye, ndi kubwira izo ntore, iyo akwivunnye rwose ari amategeko ya Leta ndetse n'ay'Imana, ntabwo ashobora kukurengera kuko uba warengereye. Rero rubyiruko, wo kubashuka kugira ngo mujye guhungeta abavandimwe banyu b'imiryango, kujya guhungeta abaturanyi banyu, kujya guhungeta ababagirira akamaro, abagira igihugu akamaro, abagiriye akamaro imirenge mwari mutuyeho, ahubwo ni muhaguruke musubirane Sekibi wagiye yica imirenge, wagiye yica imiryango, noneho agashaka yuko abari wenyine usigaraho akazana n'abandi bantu baturutse hanze kugira ngo babasimbure, cyangwa basimbure ababyeyi banyu bishwe cyangwa bafunze. Ibyo byose rero ni ibintu byagombye guhagarara. Nkaba mbifurije kugira umutima wa kimuntu, gusesengura no kureba kure, aho gukorera Sekibi ugakorera rubanda nyamwinshi, kandi ugacunga n'umutekano wawe kurusha uko wajya kwangiza umutekano w'abandi witwaje yuko wahawe ibintu cyangwa amafaranga. Murakoze rero, Imana ikomeze bagire neza, kandi wumva yuko yatannye cyangwa bamutanishije muri icyo kigare cyo kujya guhungeta no kugambana hanze, abishyire hasi rwose. Ibyo byose byamufasha mu buzima asigaje hano ku isi. Imana rero ikomeze bagire neza.